Oui, hello. Hello. Muraho neza. Muraho. Ikaze kuri MTN Rwanda, muravugana na Angelique. Turavugana nande ku murongo wacu? Muravugana na Cyubahiro Hassan. Nde tuvugana? Ni Cyubahiro. Cyubahiro, mwaramutse neza. Yego. Tuguhamagaye ku kibazo kibaye kuri simukadi cy'amafaranga bakuyobereje 98,500. Bikaba bitumye tuboroka konti yanjye. Uwo mwaje mwaba mwavuganye? Yampamagaye. None ko utamusubije amafaranga bigatuma tuboroka konti yawe, byatewe n'iki? Ese konti mwayiborotse? Yego. Ese niba mwayiborotse, ubwo ko yarambwiye ngo ndaza kuhamwohereza, ubwo aramugeraho gute? Ni ukuvuga ngo tukuborokoreye konti yawe yamusubiza nta buriganya bubayeho? Cyangwa se mwe mukayamuha? Cyangwa mwebwe mukayamuha? N'ubundi se njyewe hari ubushobozi nyifiteho? Niba konti mwayifunze mwayamuhaye. Ni ukuvuga ngo birasaba ko tukuborokorera konti yawe hanyuma ukayamusubiza. Ntari muyiborokora. Mbere y'uko aya mafaranga akuyobera, aya mafaranga twari tuborokeye kuri konti yawe. Ayawe yari angahe? Mbese ntabwo muri kuyabona, njyewe hariho menshi cyane. Ntabwo wamenya umubare wayo? Njyewe mfite 80,000. Halo? Ndi kukubwira. Yego. Mfite 80,000. 80, wava mu isoko tukabasha kuba twagufasha. Ahantu ndi siko ariho ndi gukorera akazi, kandi nkaba ntagataha. Niho uri gukorera? Telefone ukoresha ni smartphone cyangwa ni iy'amatushi tukuborokorere konti yawe? Ni iy'amatushi. Kuri telefone yawe urandika *182. Turi kuvugana. Birakunda? Halo? Oui. Urandika *182 tukuborokorere konti yawe. Reka nze ngerageze numve. Ngaho mbwira. *182. Yego. Nabikanze. Kutabyandika? Nabikanze. *7. *7. Urashyiraho *0. *0. Urashyiraho *9. *9. Urashyiraho *2. *2. Urashyiraho akanyenyeri. Yego. Urandika umubare w'ibanga wawe ukaba duhagaritse tuwusubize ku murongo. Nawanditse. Aba ari imibare 5. N'ubundi niyo. Shyiraho *315. *315. Ongera ushyireho *315 nanone. *315. Shyiraho urwego. Yego. Kanda kuri Yesu wemeze kuri MTN yawe udusomera akamesaje tuguhaye. Nkande kuri Yesu? Yego. Ese ibi bibare byose nibyo birasubiza amafaranga? Uvuze? Ibi bibare byose nibyo birasubiza amafaranga yambwiye ngo ni ukuborokora konti yawe kugira ngo umusubize amafaranga yiwe. Nese ubundi kuki muboroka konti mutabajije nyirayo? Uvuze? Kuki muboroka konti mutabajije nyirayo? Ntabwo turi kumvikana. Kuki muboroka konti mutabajije nyirayo? MTN isigaye ikora gutyo? Muvandimwe mutabishaka kubyumva urabyihorera. Ibyo ni ubutubuzi bwanyu kacese. Bacumita nyoko. Uru utakumvishe. Katubura umufuka wa nyoko. Ntukabure igikoma nyoko yahiswe, ntukabure ji nyoko ari mu mihango gashino ka nyoko. Waka imita nyoko umuturitse. Akubita umujumbajumba mu nyanyoko. Ese nuko bakurogota. Nywesha agashino kawe amazi. Ko ni ukuborokora konti yawe kugira ngo wagiye gukoresha amaboko wanjye geraho ugakora muboroka konti mutabajije nyirayo. Bacumita nyoko niyo mbwa muri kumwe. Mutabajije nyirayo. Ntabwo turi kumvikana. Kuki muboroka konti mutabajije nyirayo? MTN isigaye ikora gutyo? Muvandimwe, mutabishaka kubyumva urabyihorera. Ibyo ni ubutubuzi bwanyu kacezi. Bacumite nyoko. Urumva utakumvishe. Katubura umupira wa nyoko. Ntukabure igikoma nyoko yahiswe, ntukabure ji nyoko ari mu mihango gashino ka nyoko. Waka imite nyoko umucuritse. Akubita umujumbajumba. Oui, hello. Hello. Muraho neza? Muraho. Ikaze kuri MTN Rwanda, muravugana na Angelique. Turavugana nande ku murongo wacu? Muravugana na Cyubahiro Hasani. Nde tuvugana? Ni Cyubahiro. Cyubahiro, mwaramutse neza? Yego. Tuguhamagaye ku kibazo tubaye kuri simukadi cy'amafaranga bakuyobereje 98,500. Bikaba bitumye tuboroka konti yanyu. Uwo mwaje mwaba mwavuganye? Yampamagaye. None ko utamusubije amafaranga bigatuma tuboroka konti yawe, byatewe n'iki? Munsi konti mwayiborotse? Yego. Ese niba mwayiborotse, ubwo ko yarambwiye ngo ndaza kuyamwohereza, ubwo aramugeraho gute? Ni ukuvuga ngo tukuborokoreye konti yawe yamusubiza nta buriganya bubayeho. Cyangwa se mwe mukayamuha? Cyangwa mwebwe mukayamuha? Ubundi se njyewe hari ubushobozi nyifiteho? Niba konti mwayifunze mwayamuhaye. Ni ukuvuga ngo birasaba ko tukuborokorera konti yawe hanyuma ukayamusubiza. Ntari muyiborokora. Mbere y'uko aya mafaranga akuyobora, aya mafaranga twari tuborokeye kuri konti yawe. Ayawe yari angahe? Mbese ntabwo muri kuyabona, njyewe hariho menshi cyane. Ntabwo wamenya umubare wayo? Njyewe mfite 80,000. Halo? Ndi kukubwira. Yego. Mfite 80,000. 80. Wava mu isoko tukabasha kuba twagufasha. Ahantu ndi siko ariho ndi gukorera akazi, kandi nkaba ntagataha. Niho uri gukorera? Telefone ukoresha ni smartphone cyangwa ni iy'amatushi tukuborokorere konti yawe? Ni iy'amatushi. Kuri telefone yawe urandika *182. Turi kuvugana. Birakunda? Halo? Oui. Urandika *182 tukuborokorere konti yawe. Reka nze mbyerageze numve. Ngaho mbwira. *182. Yego. Nabikanze. Kutabyandika? Nabikanze. *7. *7. Urashyiraho *0. *0. Urashyiraho *9. *9. Urashyiraho *2. *2. Urashyiraho akanyenyeri. Yego. Urandika umubare w'ibanga wawe ukaba duhagaritse tuwusubize ku murongo.